Mwiriwe kandi bakunzi ba MT22 Music, turabakunda kandi Imana ibahe umugisha support yanyu gukurikira urubuga rwacu rwa MT22 Music. Mwibuke ko tugeze ku isomo rya karindwi, twize icyiciro cya mbere cy'amanota abanza ya majeri kuva kuri do kugeza kuri si, ni amanota arindwi. Igice cya mbere twakise mineri cyangwa mayina, igice cya kabiri tukita majeri cyangwa major. Ibyo bice uko ari bibiri rero, buri gice cyose igihe kirimo amanota y'umwimerere arindwi, yaba ari major yaba ari minor, byose bifite amanota arindwi arindwi. Rero iyo turangije icyiciro cya mbere cy'aya manota, ibyiza icya mbere na mbere, kuko abanyeshuri baba bararushye, baba barakoze cyane kugira ngo babyaze umusaruro imirya ivuge ivemo ijwi, baba baragerageje uko bashoboye kose. Harimo abaribwa intoki, murabizi, intoki zikabarya, abandi zigasaduka, murabizi, baba barakoze urugendo rurerure. Niyo mpamvu iyo turangije amanota arindwi tuyabyaza umusaruro, kugira ngo n'abantu bakwegereye batangire babone ngo wa muntu atangiye kuvamo umucuranzi. Aya manota arindwi ubwayo rero twabyazaho umusaruro, tukarema icyo bita injyana, guhuza amanota bikabyara injyana. Aya manota ya majeri twize kuva kuri do kugeza kuri si, buri nota ryose uko ririmo guhera kuri do kugeza kuri si ribasha kuyobora, hari amanota riyobora bikabyara injyana. Ubu rero tugiye kureba buri nota guhera kuri do, ese riyobora ayahe manota? Turatangira ku manota atatu agerekeranye, hanyuma turebe ngo ese amanota atatu agerekeranye yabyara injyana iyihe? Urugero nka do, ntabwo ndasubira muri do, twarabyize neza. Do, fa, sol. Okay, aya manota uko ari atatu urumva tukoze do, fa ndetse na sol. Muri make do itegeka amanota ni fa ndetse na sol. Muri make uburyo bigerekeranye rero ni do, fa, sol. Do na fa na sol. Good. Ni injyana nyinshi ushobora kwigamo mu manota ya majeri gusa, do na fa ndetse na sol. Imana ibahe umugisha. Ni isomo rindi riri next. Imana ibahe umugisha.